Munsi aha turi muri Gikondo, twaje gusura muri iki gipangu mubona hano. Ya, tuje kuhareba umukobwa twumva ngo wamagana ibintu by'ibishegu cyane. Ese abyangira iki? Tumubaze impamvu abyanga, ko tuzi abandi bakobwa ko bakunda ibishegu, bakunda kubireba. Binakunzwe cyane muri iyi minsi, ko tubona YouTube iri kwinjiza cyane, bari kubona amafaranga menshi mu bishegu bitewe n'imyambarire. Views ziri kwihuta, urashyiraho ibikorwa bisanzwe ukabona na views. Reka tugende tumubaze icyo yabyangiye, tumaze n'impamvu abyamagana. Wasanga hari impamvu. Numvishe ngo ni umukobwa mwiza cyane, gusa ntabwo nanjye ndamubona, sinzi ngo ameze gute. Tugiye kuhagera turebe, tumubaze ese ubyangira iki ibi bintu, tumubaze. Turi hano, turi muri Gikondo. Mvuye buriya Kicukiro, mvuye i Kanombe, ubu ngeze hano muri Gikondo. Reka noneho magere mbabaze uwo mukobwa uko bimeze. Reka magere ndebe. Nk'uko mwabibonye, ndabona mageze. Ni umukobwa mwiza cyane. Ariko se sister, bimeze bite? Ariko ni umukobwa mwiza. Sister, bakwita nde? Banyita Ishimwe. Bakwita Ishimwe. Ko numva ari izina ry'abahungu? Nuko iwacu twavutse ari njye mukobwa urimo njyenyine. Wenda nagiye muri byinshi. Icy'ingenzi hano, numvishe ngo wamagana ibintu by'ibishegu. Si ibyo bishegu byamaganira iki? Nyine impamvu namagana ibintu by'ibishegu, ntabwo ari byiza. Kubera icyo atari byiza? Ibintu by'ibishegu haba harimo abantu bambaye ubusa, haba harimo abantu bagaragaza ibintu bidahesheje Imana agaciro, mbega n'Abanyarwanda. Ese nk'ibyo iyo ubirebye yuko konze ko hari abantu benshi babikunda se? Nyine ababikunda ntabwo ni benshi, ariko ntabwo twese ariko tubikunda. None se ubwo ababikunda wababwira iki? Nabashishikariza yuko bagomba kubireka kuko ntabwo ari byiza cyane. Ntabwo ari byiza. Ariko biriya bintu nanjye ndabyanga. Wowe se ubyangira iki? Biriya bintu nanjye mba mbona atari byiza. Gusa nyine njyewe byantunguye no kuba naje ubu mvuye za Kanombe, mvuye za Remera, ngushakisha nakubuze. Bari bandangiye ngo uri muri Gikondo, niho nje ndagushaka ndakubona. Abandi ngiye ku gipangu kiri hariya hepfo cya shokora, ndakomanze, ku bw'amahirwe mbona ndahagusanze. Ese ibyo bintu ubundi byangira iki, kandi nzi ko hari abantu benshi babikunda? Ibyo bintu impamvu mbyanga, abantu tureba amavidewo turi benshi, kandi haba harimo abana batoya, harimo abantu bakuru, harimo urubyiruko. Mbega nawe nk'uko wabibonye nk'umuntu mukuru, ntabwo biriya bintu ari byiza. Ngaho ibaze nk'umwana wawe aramutse agiye nko kuri YouTube akarebaho agasangaho biriya bishego, ese byagushimisha? Ntabwo byanshimisha biriya bintu. Nanjye biriya bintu ntabwo mbikunda, ntabwo mbikunda, kuko niba hari n'abantu bari kubikina rwose badukurikiye, rwose turababwiye mutubabarire, mutubabarire kabisa. Umwana w'imyaka 10, 12 arajya kuri YouTube agasanga umukobwa itako riragaragara, ikariso iragaragara. Ese ni ibiki turi kwereka Abanyarwanda? Tugerageze dukore ibintu byiza. Reba urugero, murebe nk'uno mukobwa, reba uburyo yambaye. Dushyireho kamera neza, ubu Abanyarwanda barebe ukuntu yambaye. Yambaye nk'umukobwa mwiza rwose w'u Rwanda, ahesheje agaciro u Rwanda. Yambaye neza biragaragara. Nk'abantu bambara ubuntu bugufi wababwiye? Abantu bambara ubuntu bugufiya nabashishikariza ahubwo kurara babutwitse, kubera ko ntabwo ari byiza pe. Hari nk'ababyeyi njya mbona ababyaye bafite abana, ugasanga yambaye akamini. Nk'uwo mubyeyi wamubwira iki? Uwo mubyeyi namubwira yuko ubwo busazi arimo atari bwiza. Nawe nasubiza amaso inyuma, azabanze yirebe, arebe uko yambaye, arebe n'abana afite, arebe koko ko ibyo bintu bikwiye. Kuko nk'impamvu nkubwiye kuri iki kintu, niba uri umubyeyi ukambara akantu k'akamini, urumva umwana wawe azambara ibimeze bite? Hari nk'abana usanga afite nk'imyaka 10 ingahe, 15, ugasanga umwana ni indaya, amabere yaraguye. Kubera iki? Ari gukora ibintu abona iwabo bakora. Wahura nawe uri undi mubyeyi wareze umwana we neza, ukavuga ati: "Ariko uriya mwana yararezwe cyangwa ntiyarezwe?" Kandi nawe turi kumurenganya, afite aho abikomora. Nk'abo babyeyi wabwiriye? Uwo mwana rero hari igihe aba atanabibona ku babyeyi, ahubwo abibona kuri ibyo bishego. Kuri ibyo bishego. Nicyo natangiye mbwira Abanyarwanda, abantu bakina ibishego rwose bagerageze batubabarire, kuko biriya, ese mwabuze ama idée? Buri mwagiye munshaka nkabaha ama idée. Biriya ntabwo ari ibintu byo gushyira kuri YouTube ngo wirirwe wereka Abanyarwanda ibintu bidafite agaciro. For example, ejo bundi ushobora kubyara warabikina. Ese wumva nk'umwana wawe uzajya kuri YouTube akareba agasanga washyizeho ibintu bimeze kuri by'urukozasoni? Ese uwo mwana uzaba umuhaye ubuhe burere? Umwana uzaba umuhaye ubuhe burere? Rwose mutubabarire. None se sibyo, uwo mwana uzagenda akaza akinjira mu gipangu agasanga wenda bari nko kureba nk'akavidewo, kwa kundi abana baza birukanka bajya kureba iki videwo bagira ngo ni filime, umwana akaza agasanga ni umuntu w'umubyeyi wiyambitse ubusa. Ahubwo ikindi kinambabaza ni ukuntu ujya kuri YouTube ahubwo ugasanga kigutanze imbere, ugasanga kiri imbere. Biriya bintu mba mbona bifite na views nyinshi cyane. Ariko niba rwose dukora ibintu biciye mu mucyo, twereke Abanyarwanda ibintu byiza. Ese nk'iriya video njya mba mbona n'umukecuru wanayireba? Oya, ntawe wayireba, kubera ko nta muntu mukuru wareba biriya bintu, keretse ababuze ubwenge. Bagerageze rwose badushyireho ibintu byiza, badushyirireho. Niba nta n'ama idée bafite, banshake rwose mbahe ama idée, ariko bajye bakora ibintu byiza, ibintu biziba bizarebwa n'igihugu cyacu n'ibindi bihugu duturanye. Baba bagomba kuzareba ibintu byiza. Biriya bintu by'urukozasoni, twebwe twandura imico y'abazungu. Biriya ni imico y'abazungu. Twebwe turi mu gihugu cyacu, kandi ntabwo tugomba, n'abo turi kubyara tugomba kubaha uburere. Nk'abana se ubundi bo babikora, ubundi wababwira igihugu? Nk'abana babikora nababwira, ese ubundi abo bana babikora babuze ikindi kintu bakora ku buryo cyabaha amafaranga, atari mpaka kujya kwiyambika ubusa? Kandi ikindi mbanza kunenga, ikindi nenga cya kabiri, nk'iyo ufashe umwana w'umubyeyi ukamufata ukamukinisha biriya bintu, ese nk'ababyeyi badukurikiye, ubundi ababyeyi bagiye, Nk'iyo ari nk'umubyeyi arebye iriya video akayisangamo umwana we, yumva ameze gute? Ni nk'ibyo njya mbona mu ma clip, mu biki, ariko njye sinzi niba sinzi ukuntu nabivuga, ariko biriya bintu ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza rwose, ni urukozasoni. No mu mavideo menshi cyane y'indirimbo njya mbisangamo. Ujya ubisangamo. Ese nk'abahanzi ubundi babikora bababwira iki? Abahanzi babikora bo nyine nababwira yuko ibintu barimo biri guteza u Rwanda agaciro, kubera ko nta kuntu uzafata umwana w'umukobwa ngo umwambike ubusa kugira ngo wowe ukunde ubone amafaranga, nizo nyungu zawe. Ariko ntabwo ari byiza, kuko baba barimo barabatesha agaciro. Ese ubundi we kuki aba yagiye gufata umwana w'umukobwa akamwambika ubusa? We kuki atabwambara kugira ngo abanze amwerekere? Akenshi dusanga baba bambaye. Kandi watambaye. Kandi batambaye. Nase ubwo nk'umuhanzi ubikora wamubwira iki? Namubwira ko atari byiza, ahubwo ashobora gushakamo indi style nziza. Kubona umukobwa w'Umunyarwandakazi yambaye yikwije, nta cyiza nkabyo. Ese nk'abantu badukurikiye, murabona uno mukobwa rwose yambaye neza. Nk'abandi bakobwa badukurikiye, nk'ubu wambaye nk'uno mukobwa byagutwara iki? Ngaho uragenda ugasanga umubyeyi yambaye imini, umwana yambaye imini, ukavuga ati: "Se uburere tuzabukura?" Ugasanga ni hahandi abana nta kinyabupfura bakigira, nta kinyabupfura bakigira. Ugasanga umwana icyo umubajije si cyo agusubije, bitewe yuko babaye indiscipline, nta kinyabupfura bakigira, bitewe n'aho bavuka cyangwa n'aho bakomoka. Hari igihe avuka umubyeyi we abikora, Cyangwa wenda atanabikora akagenda abyandura. Gusa icyo mbabwira rwose, batubabarire, YouTube tubabarire, bagerageze badushyireho ibintu byiza. Ibintu byiza birahari, n'amafilimi nyarwanda arahari meza atarimo ibyo bintu. Rwose batubabare, sindi kubamamariza, ariko batubabarire rwose. Bari bashyireho ibintu kudusebya. bizima. Barimo baradusebya. Ariko ubundi ino channel bayita ngo? Bayita Kigali Life. Kigali Life. Kigali Life. Kigali Life rero turi gusanga iri mu kazi muri iyi minsi. Iri mu kazi kubera ko niyo ababyeyi, reka ntabwo ari ibishego. Sha, hariho ibintu byiza. Njye nkunda, njye cyananyereka n'umuntu ushyiraho ziriya video, njye nanamugurira. Tuzamushaka, tuzamubona. Reba nk'ukuntu rwose uri umukobwa mwiza, ndansura iraca no ni nziza cyane, haba hari None se ibintu byiza. Kamubaze, nimba wararebye ibishegu, ubona bariya abakobwa barimo se batari beza? Mbese ko nabonye ubundi ziriya video zanyu nta ni video zibarusha views, ubundi bajye bakora ibintu byiza, ko n'ubundi views bazazibona. Views ntabwo muzazibonera mu rukozasoni. Njye rwose mutubabarire. Oya, ahubwo bariya abakobwa rero bakina ziriya z'ibishegu ni beza pe. Ahubwo bo nibashaka ukuntu bahindura style yo kwambara, bambare bikwize nk'Abanyarwandakazi. Icyo nzi cyo bizabera kandi bizabahira. Bizabahira ese? Buriya bazabona views nibabireka? Cyane, zirenze izo babona. Ngomba mbona ahanini arizo baba bashaka. Zirenze izo babona, zirenze izo babona. Ariko rwose batubabarire, sibyo? Batubabarire kabisa. Nibaduha agahenge, bareke kudukoza isoni. Ukoze akantu keza, nubwo utagira views, ariko ukaba uzakereka umwana wawe, ukaba uzakereka umubyeyi wawe, ukaba wanakereka n'umukecuru mu gihe yiriwe mu rugo, akicara akareba ku kantu, si byaba ari byiza? Naho rega aho ariho hose ugiye, ntabwo ugira ipfunwe ryo kubereka video wakoze. Ese uzaba wari wakoze igishegu wambaye ubusa, ukibereke? Oya, ntabwo uzakibereka. N'umwana wawe, ari umwana wawe, ushobora gukora icyo gishegu ukabona amafaranga, bikaba ngombwa ko uzamuka, sibyo? Ariko se noneho tujye tubanza dusubize n'amaso inyuma turebe, nuramuka ubyaye umwana. Ushaka ushyiremo n'aka karinete, ndabona nta n'ikibazo. Bakubonye humura, Abanyarwanda bakubonye, nta kibazo. Nuramuka ubyaye umwana akakubaza ati: "Se mama, kuri umusitari cyane, byagenze bite?" Uzajya gufata ya foto wambaye ubusa buri ujya kuyereka umwana ngo: "Dore icyanzamuye ni iki?" Ahubwo icyo nabashishikariza ni ukugira gute? Ni ukwiyambika bakikwiza, ku buryo n'umwana utagira isoni zo kumwereka icyakuzamuye. Abadukurikiye rero, ngira ngo mwabyumvishe. Ngenge ngerageza kubashakira amakuru mashya umunsi ku munsi, ibiganiro byiza. Ngerageza kugira ngo mbagezeho ibyiza. Ese ni nk'icyo babwira Abanyarwanda? Ikintu nabwira Abanyarwanda ni uko tubakunda cyane, kandi bakirinda kureba ibyo bishegu, bakareba ibintu bihesheje Imana agaciro, mbega muri make. Rwose abasisita mwihangane, mwambare nk'uko n'umukobwa yambaye. Murabona ni umukobwa mwiza, yambaye neza kandi yikwije. Buriya njyewe mba numva kugira ngo umuntu yambare yakwambara ipantaro imuboshye. Yakambara imwegereye bisanzwe, nabwo ntabwo yajya kwambara ibimuboshye, kubera ko byaba birimo bimwica. Bimwica gute se? None se ubwo ngubwo wajya kwambara ikintu kikunyonyera amaraso se agahagarara? Ariko nibyo. Reka dusoze. Ngira ngo badukurikiye kore subscribe, like na comment. Turabashimira kandi turabakunda cyane. Mbona mudushyigikiye, muradushyigikiye, mukomeze mudushyigikire turi muri benshi, hanyuma tubashakira ibiganiro byiza atari biriya byo gushakira amata ku kimasa. Murakoze cyane.